ni kuri wa gatanu nibwo ikigo kigenga gicunga umutekano w'ibintu n'abantu Top Security cyari kimaze igihe gisaga meza agera kuri atatu gihugura bamwe mu bashaka kwinjira muri uyu mwuga bamwe mu bahugwe bakaba bagize icyo badutangariza ndetse babonerwa no kugira ubutumwa bagenera bagenzi babo muri rusange b'urubyiruko nziza nakuye hano nyuma yo kandi gukora byinshi cyane hano nakuye ubumenyi butandukanye uburyo nakwirwanaho ndi mu kazi nta bikoresho mfite nigira uburyo nakunda igihugu cyanjye kuruta icy'abandi uburyo nateza igihugu cyanjye imbere nigira uburyo naba inyangamugayo muri bagenzi banjye n'ibindi nahigiye uburyo narwanya inkongi y'umuriro mu gihe ibaye cyangwa se uburyo nabikumira cyangwa ko batwemeye kujya mu kazi bizamfasha cyane mu buzima bwanjye niteza imbere nanateza imbere kampani ya Nyakiri ya Top Security nteza imbere igihugu cyanjye nkurikije uko banyigishije n'amahugurwa mazemo amezi atatu nzabikora neza cyane nshingiye ku bumenyi bampaye nkaba nshishikariza bagenzi banjye cyangwa se urubyiruko rugenzi rwanjye cyangwa se igitsina gore kutinyuka bakaza bagakora umwuga wa security kuko ni mwiza ugufasha gutera imbere kuko iyo wikuyemo gutinya ubasha gukora neza kandi ukiteza imbere ngiye kuzafasha mu buryo bwo kwirinda kubana na bagenzi banjye ndetse anamfashe kuba natanga serivisi zinoze kuko mu masomo nize harimo gutanga serivisi ndetse no gutahura ibisasu no gukoresha twize ibisasu tutari tuzi mu by'ukuri ariko kuri ubu ngubu twagiye tuyamenya ko umuntu ashobora no kukuzanira nk'agacupa k'amazi kugira ngo nta mazi kuri ibi bisasu ni mu gihe umuyobozi mukuru wa Top Security Company yagize icyo avuga ko buri aba bakozi bagiye kuba bakinjira mu mirimo yabo kuri ubu ngubu aba ngaba urabona hano muri aya mahugurwa batabivuze bahuguye ibintu byinshi bitandukanye bahuguye ibijyanye n'imikorere n'amaraso mashya birawutanga cyane kuko ubu ngubu polisi iradufasha iza hano nayo ubwayo baraza hano bagatanga impanuro bakabaganiriza bakabaha umurongo ku bijyanye n'umutekano se rero ni ibintu bifite umumaro polisi ni inzobere mu bijyanye n'umutekano twebwe rero turi ibigo byigenga polisi ni regulator wacu iyo tubanye nabo iyo batwegereye iyo batugiriye inama hari n'itegeko bakadufasha kurishyira mu bikorwa usanga hari ikintu kinini cyane gihinduka ugereranyije n'uko byari biri imbere hari syllabus zateguwe nk'uko twabivuze uko abantu bagiye baza hano imbere urabona nabwiye ko iyi ngiyi ari kose ya 2026 kuva rero ku ya mbere kugeza kuri 2026 harimo ibintu byinshi bitajyaga byigishwa ubu ngubu hakozwe syllabus nziza dufatanyije na polisi irimo ibintu byose bivuze ko abari mu gusohoka muri iki gihe batandukanye cyane n'abasohotse mbere niyo mpamvu n'abasohotse mbere dufite gahunda yo kugenda tubarifasha kosezi kugira ngo nabo barusheho gutyara no gukora neza ibi kandi bikomeza bishimangirwa n'umwe mu bagize inama y'ubutegetsi ya Top Security Company ndetse akagaruka no ku nyungu biteze kuri aba bakozi kuri ubu ngubu bagiye kuba bakinjira muri iyi mirimo bakoze nitwa Fred Nyamurangwa kurinda umutekano ni ikintu cyagutse kurinda abanyarwanda n'ibyabo no gufatanya n'izindi nzego z'umutekano zishinzwe kurinda igihugu cyacu cyane cyane rero muri abo bigo byigenga bimwe biracyubaka urabona ko nk'aho tuvuye hariya ni ikigo tugitangira kandi twubatse neza kigendanye n'icyerekezo cy'igihugu cyacu ibyo yavugaga rero niko kuri koko hariho itegeko ryagiyeho ndetse urabizi ko abacunga umutekano nabo ni abakozi hari ibyo bagomba kugenerwa nk'ibigo bindi byose nk'amategeko y'igihugu cyacu ko yaduhaye amabwiriza hari ibyo abakozi bagenerwa ibyo byose birimo birakomeza birubakwa ndetse n'ejo dufite inama na minisiteri y'abakozi ba leta ku buryo ibyo byose birimo bizasobanuka ibyo tugomba kubahiriza nk'aba nyiri kampani nanone n'ibyo umukozi asabwa kugira ngo yuzuze ku mukozi nyawe ibyo rero byose turimo turagenda tubyinjiramo ejo hari inama tuzahuriramo na polisi na minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo kugira ngo dushobore kubahiriza ibyo byose by'umukozi agenerwa n'umukoresha muri Top Sec nkatwe uko twatangiye kukivugurura kuvugurura nk'aba ngaba barangije hari abo bita ba rivers
ngo hari abakora amanywa agakora ijoro hari n'abandi basimbura iyo abandi bagiye muri konji kugomba kubahiriza umukozi azakora amasaha angahe azayakora ryari ese uwo umukozi wazafatwa ate kugira ngo yuzuze inshingano ze ibyo rero byose tugiye gutangira kubyubahiriza n'ubundi byubahirizwa ariko bidakomeye cyane ko wasangaga nk'umuntu uri kure akabiyo ngiyo ntamenye ngo nibangeraho bazangeraho ariko ubu ngubu twashyizeho ba supervisors babakurikirana yaba mu mujyi wa Kigali yaba bari mu ntara abo bose tugashyiraho urwego rubakurikirana rubafasha kuzuza inshingano zabo ni mu gihe umushyitsi mukuru muri iki gikorwa yari CP John Bosco Kabera umuyobozi mukuru w'ishami rishinzwe umutekano w'ibikorwa remezo no kugenzura ibigo byigenga bicunga umutekano yaboneho gusaba babinjiye muri uyu mwuga wo gucunga umutekano kuba inyangamugayo agira ngo ashimire ko mwatumiye polisi kuza kwifatanya namwe muri iki gikorwa kugira ngo turebe uburyo abanyeshuri bamaze igihe cy'amezi atatu mahugurwa bazajya bacunga umutekano cyangwa se bawutanga ku baturarwanda ndetse no kubarindira ibyabo ndabashimiye cyane rero kandi agira ngo uge ko mu izina ry'ubuyobozi bwa polisi bwantumye kubuhagararira tuzajya dukomeza dufatanye mu gukurikirana imyigire amahugurwa ndetse n'akazi ibigo byanyu bikora ndetse n'ibyo abasekirite bakora muri rusange mutweretse uburyo mu by'ukuri mwize bimwe byo mushoboye kutwereka turabona mukwiye kuba mwasoza amahugurwa ariko hari ikijyanye n'imyitwarire wenda tutari bubone hano tubasaba yuko ikwiye kurushaho kuba myiza buri gihe mu kazi mukora ndetse mu kubahiriza n'amategeko ikintu gikomeye cyane kuko aho ukorera abo ucungira umutekano cyangwa se ibintu by'abandi ushinzwe kurinda ugomba kubirinda neza kandi witwaye neza mu by'ukuri bigaragara ko ukora kinyamwuga iki gikorwa kikaba cyasojwe n'umuhango wo guhemba bagiye bahiga abandi Remi Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali niko ni cyangwa ryiti korosi bitewe nuko mubivuga rikaba riherere mu murenge wa Gishita mu karere ka Karongi aho ujya kurisoreza mu karere ka Nyamasheke bihana imbibi n'aka karere abahaturiye ndetse n'abahavukiye bavuga ko inkomoko yo kwitanga kuri Dawuri mu ijuru byatewe n'ikorosi ryari rihari ndetse n'ubuto bw'umuhanda udakoze ukagerekaho n'amabuye hanukaga ku misozi ikikije uyu muhanda rimwe na rimwe akamanuka umushoferi akase bigatuma asubira inyuma abarimo bagatangira gusenga amasengesho atandukanye iyo umuntu avuze kuri Dawuri mu ijuru avuze ikorosi ryari rihari ryari riri kubera yuko hari umuhanda mubi ikorosa ari rikata cyane aho uvuye ukareba aho uturutse ariko gahanda nanone ari gatoya akaba hari kubera urabona uyu musozi iribuye ryaramanukaga rikagera hano imodoka yaturuka hariya hepfo ikaza igashaka kurisekura ikongera igasubira inyuma kugira ngo irikatire noneho abahagenzi bahagera bari muri modoka bakavuga ati noneho tugeze handi twambaza nyagasani kubera ikorosi ryari ribi cyane mbere baryise Dawuri mu ijuru kubera umuhanda ari mubi nyine icyo gihe kubera icyo gihe icyo gihe niho rya habaye Dawuri mu ijuru ahangaha hitwa muri Dawuri mu ijuru niko bahitaga ariko ubundi hari ni kuvuga ngo muri Dawuri mu ijuru ni uko ahangaha hari ikorosi ribi cyane imodoka zaragiraga zikamanuka zikagitwiriye bahagera rero bagasenga mbega mbwari uko bahitaga muri Dawuri mu ijuru kubera ko bahageraga bakabanza gusenga kubera ikorosi ryarahangaha imodoka zagundaga bakomeza bavuga ko kubera impanuka zahoraga ntawahacaga atavuze isengesho kuko hari n'igihe abagenzi bavagamo umushoferi agasigara arwana n'imodoka kugira ngo bayikata cyakora ubu ngubu aho bakora uyu muhanda wa Kivu Belte ubu ngo bahita kuri Yesu Ashimwe kuko ngo nta mpanuka nyinshi zikiharangwa ubu ngubu nyine urabona ko umuhanda wagutse ukaba mugari habaye neza mbega urabibona nta mpanuka zikihaba ntaki tugomba kubihurizaho kubera yuko umuhanda urabona ko wabaye mwiza ukaba muzima bakahagura imodoka iraza igakata rimwe kuri imwe ntigisubira inyuma impamvu navuga ko bahise kuri Yesu Ashimwe nanjye kuko ndahagera nkumva ndishimye mbere tukihagera ari umuhanda w'igitaka gukata byabaga bigoranye ariko ubu ngubu kuko twarahageraga abagenzi bagasaba Imana ati Imana ibafashe bane baharenga ahantu
barashima Imana. Ubwo rero aba Imana iza kudufasha koko hajya kaburembo. Impamvu babangu yashimwe nuko na modoka ikihagarara. Impamvu bahise yashimwe nuko hagiyemo kaburembo natwe tukatwanyura amahoro tunezerewe. Urebye muri makiya ni icyo cyo twashime twahita niyo mpamvu twaheze ku Yesu ashimwe nubwo ahoramo abakozi bagenda bamunara kera gitaka yenda nk'imvura yaguye kugira ngo abantu babashe abagenzi ibinyabiziga bitambuke nubwo bashimye ikorwa ry'uyu muhanda ariko kuri dawo uri mu ijuru rimwe narimwe inkangu zifunga umuhanda bakabasaba ko wakorwa vuba ntibasubire mu masengesho y'urudaca bavugaga iyo bagiraga kwirikona ryo kuri dawo uri mu ijuru Akimana Ernest BTN TV kuri dawuri mu ijuru mu karere ka Karongi.